Yes, reka twongere tubaye ikaze nshuti bakunzi ba Puzzle Pro TV aho mudukurikiye murereye hose twizere ko mumeze neza cyane ibintu ari amahoro. Twongeye kubaha ikaze muri iki kiganiro kigiye kuba gifite ingingo zitandukanye zigezweho by'umwihariko muri ekipe ya Rayon Sport. Umukinnyi Rayon Sport yari hanzeho amaso cyangwa se yariri kugendera hafi n'uganuga kuri ubungu bamaze kuba yongera guhamagarwa na ekipe ye, byagaragara ko mu minsi ishize mu by'ukuri uyu mukinnyi yari yasaga n'uwatawe yongeye kugaruka. Ese ninde abandi bakinnyi bari kuvuga muri Rayon Sport maginga ngaya n'ayahe? Ibyo byose urabimenyera hano kuri Puzzle Pro TV. Njyewe ndi tuyishime Jean-Hébert mu bana. Hanyuma mbere y'uko ntangira ikiganiro burigenda babwira ngo yubonye ikiganiro utarakora subscribe, urumva nyine ubugize amahirwe ukakibona, ariko usabwe gukora subscribe. Kora subscribe kugira ngo nibindi biganiro nk'ibi ngibi bijye bibasha kukugeraho neza cyane ku gihe, ubibone aho waba uherereye hose bikugereho rwose nta rutangira. Yumaze kubona iki kiganiro urakilayikinga, abishoboka ukaduha igitekerezo cyawe, hanyuma ariko ugakora na share. Kari n'abanazema akantu ndavuga ngo fundi ni tininyoni y'ifundi ngundi njyewe mba mbona mureba ariko ntawandika. Nabanazemo kari aga challenge kugira ngo ndebe ko byibura mwafungura keyboard zanyu mukandika, ariko mu by'ukuri fundi nyine uko mwabivuze ni kuri yabimeze. Yes, ni kuri yabimeze fundi. Fundi wasoka ntabwo aravuga ngo ni inyoni y'ifundi cya ubwo nabikoze mu buryo bwo kugira ngo ndebe ubundi muba muhari mureba muhari. Ururimi tuvuga murarwumva cyangwa, ariko nasanze murwumva kongsi, kandi mujye mukomeza mu ryoherwe n'ibiganiro byacu munabikurikirane. Hanyuma sorry excuse, reka tujye mu ikipe ya Rayon. Nanone tugiye kuganira kuri Rayon. Umukinnyi witwa Willy Leandre Esomba Onana, ntekereza ko nta mukunzi n'umwe wa Rayon Sport utazi Onana. Kuko Onana yaciye muri ekipe, agiriramo n'ibihe byiza, atwariramo ibikombe. Onana muri ekipe ya Rayon Sport yabaye matsinda ibitego. Onana yabaye muri ekipe ya Rayon Sport ari umukinnyi mwiza udiribra. Onana yabaye muri Rayon Sport ari umukinnyi utanga assist nziza. Onana yabaye muri Rayon Sport ari umukinnyi ushobora gutsinda ibitego by'abanyaburayi. Onana ibyo byose ntabwo waba uri umukinnyi ushayininga gutyo ukora icyo twita ibitendo mu rurimi rw'ikinyarwanda, ukora ibitendo nk'ibyo ngo uratinda muri Rayon Sport. Icya mbere mwamenya ni uko itangazamakuru ryose ryo ku mugabane wa Afurika rishakira abakinnyi amayikipe akomeye. Iyo rije guhera mu Rwanda, iyo rije mu Rwanda rihera muri Rayon Sport, niho hantu rihera. Nuvuga ngo umukinnyi urimo unyenyeretsa cyane cyane w'umunyamahanga abafite amahirwe yo kugenda. Twagiye tubona ba Ruvumbu bagenda bakagaruka, tukabona ba Ogera basohoka muri Rayon Sport, nubwo bitakunze ko agenda ngagaruke. Kabona ba Kevin basohoka bakagenda bakagaruka, n'abandi bakinnyi bagiye batandukanye babimenye Imana Bonfils Caleb bagiye basohoka muri Rayon Sport bakongera bakagaruka. Uyu Onana rero nawe yasohotse muri Rayon ya muri ekipe ya Simba Sport Club niyo hari mu gihugu cya Tanzania. Ndumva Onana yarateyeyo umwaka ngira ngo. Uyu Onana rero ikipe ya Simba yari yaragiye mu Misiri aho igomba gukorera pre-season tour yayo bitegura shampiyona y'umwaka utaha, cyane ko Simba ari ikipe itazaba iri mu mikino ya CAF Champions League, izaba iri muri Confederation. Ubundi kuri yo twavuga ko ari nk'igitutsi cyane cyane kuri Mo Dewji umuyobozi w'iyi ekipe. Muri iyi minsi utari gucirwa kari urutega n'abafana bitewe naho ikipe ya Simba Sport Club iri.
uyu onana rero muri pre-season Simba abakinnyi ari yajyanye hari harimo abakinnyi bashya yaguze uyu mwaka ni ikipe yubatse cyane bongeyemo intwaro zidasanzwe nyinshi barekura n'izindi ntwaro nyinshi abo bose bari babajyanye muri tour mu gihugu cya Misiri abarimo Onana ntabwo bari bamujyanye uyu Onana tubonye asigaye kuko hari n'amakuru avuga ko ekipi ya Rayon Sports imushaka kandi ko n'ibiganiro bihari ikibazo gihari ari kimwe batari kumvikana kubijyanye n'amafaranga na keshi amafaranga Onana yasabaga Rayon Sports Rayon Sports ntabwo yari tari gutanga ayo mafaranga kuko murababwira ko uyu mwaka wa Yesu Jean Fidèle yari serie muri recrutement kurusha ikindi gihe cyose yabaye serie byo kumukangisha nguri runaka ngo biratuma umusaba amafaranga yagahishi y'umurengera ibyo ntago byakoze muri Rayon Sports yabwiye Onana aramubwira ati wowe turaguhemba ubundi kintu bapfuye cyambere ni salaire kuko Onana yahagurukiraga mu 5600 Rayon Sports ikavuga ati twe turaguha 5000 dukabije cyaba gitatu Onana nawe ati simbikozwe Onana mu minsi ishize yari yafashe vacation akimara kubona ko atazajyana n'ikipe ya Simba muri Egypt ajya muri South Africa ubu niho yari gukorera ibiruhuko bye uyu munsi yamaze kohererezwa itike y'indege n'ikipe ya Simba Sport Club imusaba kumusanga cyangwa se Simba imusaba nibyo kuyisanga mu gihugu cya Misiri kugira ngo ajye gufatanya n'abandi pre-season biteganijwe ko ejo agomba kuba ageze mu gihugu cya Tanzania ku munsi w'ejo ku mugoroba ku cyumweru umugoroba w'ejo ku cyumweru nibwo uyu Willy Leandre Isomba Onana agomba kuzaba ageze muri Tanzania hanyuma ku munsi wo kwa mbere ahite yaprayinga visa ijya mu gihugu cya Misiri kugira ngo ajoininge bagenzi be muri pre-season ubwo nubwo ko Onana uyu munsi wa none waruzi ko natwe cyangwa se twari tuzi ko yatawe yongeye kugaruka muri radar z'ikipe ya Simba ubwo kuri re icyo bisobanuye ni iki ubwo ko niba Onana aho yari yicaye we ubwe yatekerezaga ko nabura na ekipe ashobora kuzemera proposal Rayon Sports mu proposal akamanuka kaza agapfa gusinyira ayo mafaranga n'ugupfa kuko we ntabwo yayifuzaga ubwo ibyo nibyo turategereza tukareba ubwo kuri reyo sorry ntabyo gutegereza bihari ubwo kuri reyo birarangiye ubwo niba Simba imugaruye mu kazi Modeuji akaba mubwiye ngo naza joining abandi nyuma yuko bamusize bakabonye bakicara bakitekerezaho sinzi niba wenda bagezeho bagasanga bakinnyi baguze bari ku rwego rwo hasi ugereranije n'urwo batekerezaga bagasanga Onana ashobora kuba ari ku rwego rurenze rw'abakinnyi bazanye akaba ariyo mpamvu ahisamagarwa by'igitaraganya ibi ngibi nabyo wabyibazaho ukavuga ntese scout yaba yarakozwe nabi kuko ndumva zamu yaguza abakinnyi b'abanyazambia baca kuri wing kuri za wing nibyo ubwo rero ntabwo nzi uko byaba bigenze ariko ubwo tuzakomeza tubikurikirane tumenye urwego Willy Leandre Isomba yahamagawemo by'igitaraganya muri ekipe ya Simba muri pre-season hara mu gihugu cya Misiri ubwo kuri reyo nabareyo rero twari dutegereje Willy Leandre Isomba Onana ewan navuga ngo
birashoboka cyane ko uyu mwaka bitazashoboka kakinira Rayon, ariko nubundi na Rayon Sport kimara kubona ahenze gutyo, urabona ko witegereje koresheje linete zisesengura ntabwo onana nubundi yarakiri mu mibare y'ikipe ya Rayon Sport yasaga n'uwavuyemo kera, ntabwo yarakiri mu mibare yayo, kuko ikimenyimenyi uyu Prince Junior Kanga Ilanga Kanga bazanye akina ku mwanya umwe na Onana, ubwo nubwo kwasigaye gushaka undi muwinga umwe ushobora guca ku mwanya usigaye kuri winga isigaye, ubundi Rayon Sport ikabiruzuye mu bijyanye n'ubusatirizi. Ariko rutayizamu Fabrice Roy witwa Mohamed Shabani, ikiganiro twagikoze ahangaha kuri Pazo Pro TV kirahari hasi y'iki ngiki, vuba cyane araza kuza kurangizanya n'ikipe ya Rayon Sport nta yindutse hataje mu rwivanga, baraza kurangizanya kuko hari n'igihe twe dutangaza ibi tukavuga ibi, ariko nyuma hakaza gusohoka indi verisiyo ivuguruza bya bindi twatangaje, kuko aya ari amakuru ya transfer isa ku isa umunota ku wundi birahinduka. Gusa icyaba cyose mubyumve ko nuko Rayon Sport isigaje abakinnyi babiri rutayizamu n'umuwinga umwe bagomba kuza bakagerera rimwe n'umutoza, ubundi ikipe ikaba yuzuye igahatana. Kandi Rayon Sport y'uyu mwaka byanjye mbivuga kare ndayibona ihatanira igikombe cya shampiyona, tutitaye ngo andi makipe yaguze gute, Rayon Sport ndayibona ihatana ku gikombe cya shampiyona, kandi ndayibona igikoza imitwe y'intoki. Ibingibi ngenda bivuze ndidekaraye hakiri kare. Impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika CAF yamaze gusora ibihugu n'amastade yabyo yemerewe kwakira imikino ya CAF, cyane cyane iyi mikino ya mbere y'amatsinda ya CAF Confederation na CAF Champions League. Ikiri muri iyi nkuru si uko yabigaragaje, ahubwo nuko n'u Rwanda natwe tuba tugomba kuba duhari kuri iyi liste turi aba 40. U Rwanda turiho n'amastade abiri yemerewe kwakira imikino nyafurika. Hari stade yitwa Amahoro Stadium iri kuri standard rwose y'Iburayi, ngiyo nta nubwo ikwiye kwirirwa ishidikanywaho, ahubwo na finali abariho bazayitegura kuko iri capable ifite ability yo kuyakira. Hari Kigali Pele Stadium, iyi ngiyo yakwakira imikino ya mbere iyo bita preliminary round. Yes, iyi preliminary round muri Kigali Pele yahabera, hanyuma bagira mu matsinda, nabwo amakipe y'abaturanyi ashobora kugera mu matsinda adafite ibikorwa remezo ashobora gutira stade Amahoro, kuko stade zigomba gukinirwamo, stade idakiniwe mira irapfa irangirika. Stade idakiniwe mirangirika, ubwo rero nuko bimeze, urumva ko ari intambwe nziza ku Rwanda. Ibyi stade twebwe tuzabimenya, cyangwa se ibyi stade tuzabimenya ku munsi w'igikundiro kuri Rayon Day, kuko iyi stade igomba kuzakinirwamo, Rayon Sport igomba kuyihabwa, ntiyihabwe mu izina rya Yesu, nako yarayihawe, izahakirira ikipe y'ikigugu. Twababwira Jack Casablanca uyu munsi niyo iri ku ruhembe, ariko bidakwiye ko bishobora guhinduka, ubwo binahindutse nabwo twazamenya indi kipe izaza, ariko uko byagenda kose ni ikipe ikomeye. Hanyuma ntago twabura kuvuga kandi nanone kuri Fiacre Ntwari, umusore w'umunyarwanda ukina mu izamu
Uyu munsi wa none akinira ikipe ya TS Galaxy ni hari muri South Africa, Joburg cyangwa se Johannesburg. Uyu musore TS Galaxy bisa naho yamwexpose ku rwego rufatika, kuko ubu ngubu ibiganiro ibigeze ku musozo hagati ya Ntwari Fiacre n'ikipe ya Kaizer Chiefs. Iyi Kaizer Chiefs iheruka gucamo Bimenyimana Bonfils Caleb. Ikipe ya Kaizer Chiefs imwe mu makipe y'abafana yari muri South Africa, amwe mu makipe agira igitutu kirenze, amwe mu makipe ukora mikosa bugacya bakuvugiriza induru. Yaba ari indi ntambwe nziza kuri Fiacre Ntwari, umunyezamu w'ikipe y'igihugu Amavubi, akaba n'umunyarwanda. Iyi nkuru ntabwo nayo twari kubura kuyibabwira, ntabwo rwose twari kubura kubabwira iyi nkuru yitwa Ntwari Fiacre, kuko umusore w'umunyarwanda, of course umusore w'umunyarwanda. Ubwo rero kumugarukaho ntacyo byaba bitwaye. Hanyuma se ugira ngo ibindi Deon Sport turaza gukomeza kubireba, turakomeza tubimenye isaha ku isaha, umunota ku wundi. Abakinnyi irarikura itangaza, ntabwo ari ukubarikura ngo bagende, irarikura ku mbuga zayo nkoranyambaga. Niba hari abirarikura turaza kuba turi aha ngaha ngo tubibabwire. Itagize n'abirekura kandi nabwo ntabwo twabura kubitangaza, gusa nta nubwo twabura kubabwira ko ikipe ya Simba Sport Club yo muri Tanzania yamaze guha umunyarwanda akazi ko kwibera CEO. Iyi nkuru se ubu tuyigendane? Oya, ntago twabura kuyibabwira rwose. Simba Sport Club imaze kubitangaza umunyarwanda ko agiye kuyibera CEO. Umuyobozi wungirije ikipe ya APRFC Uwayezu Regis yagizwe CEO w'ikipe ya Simba Sport Club. Azatangira inshingano muri Kanama 2024. Kabisa. Ubwo rero uyu mugabo aganira we bwe yahakanye iby'iyi nkuru, ariko ubwo turaza gutegereza turebe tumenye ibyo ari byo. Nibyo rero ayo niyo makuru twari tubafitiye muri uyu mugoroba ugiye kureba yaragezweho by'umwihariko mu isi ya siporo. Ndumva nta kindi tubakinze, icyo tubakinze cy'ingenzi mwamenya. Izindi ni transfer wewe kora sub gusa ahangaha kuri Pazo Pro TV. Ndabizi ko uraburi shuwa ko amakuru yose agezweho ya siporo ku makipe yose yo mu Rwanda, APR Rayon Sport n'andi yose uzajya uyabonera ku gihe. Ejo APR izakina umukino wayo wa gatatu muri Sekafa. Tuzabigaruka, tuzabifatira umwanya uhagije, tubahereze gahunda yose uko iteye, cyane ko ku munsi w'ejo tuzabona n'impinduka mu bakinnyi bazabanzamo. Bakunzi ba APR namwe hano kuri Pazo Pro tugomba kuyabahereza aya ekipe yanyu mukayamenya. Ubwo rero ku munsi w'ejo ku isaha y'isaa saba za Tanzania, azaba ari saa sita za Kigali matche izaba itangiye. Ubwo mbere yaho gato mu gitondo rwose tuzagerageza tuba updatinge kubyerekeranye n'uyu mukino. Iyi ni Pazo Pro TV.
Yewe banyita tuyishime Jahebeli. Kora subscribe. Bino bigende neza cyane. Hanyuma rero reka mbifuze kugira ibihe byiza na weekend nziza. Dusubire mu bindi biganiro bitandukanye mutegurirwa kandi mukagezwaho na Pazo Pro TV.